Kigali Pele Stadium hari kubera festival yo gutangiza irushanwa ry'amarero hirya no mu gihugu. Nk'umuntu utazi icyabereye hano, Bwana Muyobozi abwirwa iki? Urakoze. Nk'uko ubivuze, nibyo turi hano kuri Pele Stadium muri gahunda yo gutangiza iyi tournoi y'amarero. Tukaba rero n'umunsi dufite gahunda yo kuritangiza ku mugaragaro, hakaba habereyemo ibikorwa bitandukanye byahuje aya marerero muzi ab'i Kigali n'andi ari hanze ya Kigali. Habayeho festival y'umupira w'amaguru mu bana, ubu ngubu hakurikiyeho match zihuza abana bafite imyaka iri munsi ya 17. So muri make yari gahunda yo gutangiza iri rushanwa twababwiye tugiye kutuzajya dukora buri mwaka rihuza ama academy. Ni rushanwa riteye gute, rizakinwa gute, rigamije iki? Iri rushanwa rizajya rihuza aba bana batari basanzwe bahura muri za competition. Hariho gahunda nziza z'amarerero zo kubatoza, ariko ntabwo bajyaga babona aho bahura ngo bakompitinge bakine amarushanwa. So icyo ni cyo rero twashyizeho nka initiative yo kugira ngo tuzajye tubahuza buri mwaka bakine hagati yabo. Bazajya bakinira mu ntara z'igihugu. Aba mu majyepfo hazajya hari aba turnuwa iberayo, mu majyaruguru bahure Kigali, bahure no mu majyepfo bahure, noneho finale zizajye zibera hano Kigali, ku buryo aba mbere bazajya bahembwa akazaba n'izindi opportunities zizajya zibabonekeraho. Murakoze. Mushaka kwibaza ngo kubera iki rushanwa? Ese amakipe yose wenda kare ko basuka kabiri amarero yose yisangamo cyangwa hari ibisabwa bishobora gukumira irero runaka rikaba ritakitabira? Mu by'ukuri ayatangiye ntabwo ari yose, ariko imiryango irafunguye, amakipe amarero yose aziyandikisha muri iri rushanwa, ku buryo tuzajya tuyabonera umwanya bagahangana n'abandi bakerekana impano zabo. Urabona iki gikorwa ni igikorwa cyo gufasha umupira wacu w'amaguru, kubera ko tuwubamo turawukunda. So aho twarebye dusanga dukeneye imbaraga ni hasi mu bana bakiri bato, kubera ko usanga na fondasiyo nziza tuba dufite muri football yacu, ku buryo dushyize imbaraga muri aya marerero tugakora amakompetisiyo abana bagakina, byafasha mu buryo bwinshi mu mirerere y'abana bacu, mu kutaba ba mayibobo, mu kutajya mu biyobyabwenge, mu gutera inkunga Ferwafa na Minisiteri ya Siporo mu gikorwa cyiza nabo bagira cyo guteza imbere siporo. Mwabonye n'insanganyamatsiko dufite. Insanganyamatsiko iravuga ati dushyigikire ibyagezweho, ibyo twagejejeho na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri siporo, cyane cyane umupira w'amaguru. Ni byinshi yatugejejeho, noneho natwe turashaka kubyaza umusaruro. Dufite aho dukorana n'ama ekipe ya Arsenal, dufite za APR, dufite za Rayon Sports, za Kiyovu, baba bakeneye abakinnyi bageze bameze neza, dufite za Bayern, dufite za PSG. Ibi ngibi tubikomeza dufatanyije na Ferwafa na Minisiteri ya Siporo ikabidufashamo. Mu myaka itanu twaba dufite abana bakina muri ayo makipe nari mvuze haruguru. Uyu munsi urebye igikorwa kirano, ni abana benshi, hari ababyeyi, hari abayobozi, mushobora gutera abantu bategura ibyo bintu biremereye ni bande? Urakoze, ikibazo cyiza. Hano haje abana barenga 1500 baherekejwe n'ababyeyi babo, mwababonye. Ni igikorwa by'ukuri kitoroshye, ariko kubera ko cyateguwe n'abantu bakunda umupira w'amaguru, bawureba, bawurebera kure, batawurimo cyane ariko bawurebera kure, baravuze ati reka twihuze nk'abantu bakinye football. Harimo abo mwabonye ba Gatete, ba Ashraf yakinye muri Kiyovu, natwe ba perezida b'ama ekipe yo mu cyiciro cya kabiri, bati turebe icyo twafasha, twicara hamwe dushaka imipira. Hari rero hari academy yatanze imipira yo gukinisha, mwayibonye, yanditseho ngo natora Kagame. Urumva iryo jambo rivuze ibintu byinshi cyane, kubera ko barashima ibyo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatugejeje muri football. Twegereye Ferwafa nayo yaradufashije, yaduhaye
imipira yo gukinisha 20 hari abasifuzi yaduhaye uburyo tekinike baradufashije turashaka rero gukomeza gukorana nabo kugira ngo ikikorwa kiza mwabonye kizakomeze kandi kizagende neza yego navuga ngo nishyango ryo kwambagura mu Rwanda bo bari barabikoze imbere batangiza amarushanwa ya Centre de Formation nyaka 12 14 barakina ariko biza kuhita birangira umuntu yakwibaza ngo mwebwe nk'abarejane cyangwa se nk'abantu bakinye umupira w'amaguru umunzanye ingamba zishobora kuba zitandukanye n'izo cyangwa ibyo bamaze mu Rwanda ryakoze ariko abana bagatoranwa ariko bagera hagati competition imaze gutangira bakahita barekera aho ngaho wakoze iyo urebye no mu bindi bihugu iki gikorwa nago kiba ari cya association z'imipira cyangwa cya ministere ahubwo federation iragikora ikayifatanya nabandi bantu baba bashaka guteza imbere umupira w'amaguru nkaba bari legend urumva ko bafite initiative nziza ibitekerezo byiza yo kugira ngo bakorane n'aba bana bakiri bato kugira ngo babateze imbere babahe ubumenyi bafite mwabonye ko bagatete Jimmy na ba Eric mushimi imana bari bari mu kibuga bereka abana buryo bakina umupira so turizera ko twebwe tugiye gufatanya na Fegwafa na ministeri ya sport kugira ngo iki gikorwa mugani nko kubivuze kizarambe kizaduhe ibyo tukifuzaho marushanwa yatangira ryari nyiriza ubu ngubu marushanwa yatangiye kubera ko mu cyumweru gitaha muri weekend itaha competitions aba yatangiye ama equipe azakina hagati yayo ayo mu majyepfo azakina ayo mu majyaruguru akine na ikigara kine tutegereze abaza qualifying gukina final bishaka ryose rya kiyandikisha ariko kugeza ubu ngubu kwikubitira aratangiye angahe amaze kwiyandikisha dutangije mu ntara dutangije ama equipe 8 Kigali amarerero 8 ubwo ni ukuvuga ngo ni 16 hari kriteria zaba ziriho za ndi kuvuga ni hari kriteria zaba ziriho zihariye zatuma ibisabwa kugira ngo umuntu ajoininge competition kujoininga nkuko nawe babwiye turibanda ku bana bari munsi y'imyaka 17 umwana w'imyaka 17 irago arimo turashaka abana bari munsi y'imyaka 17 ikindi uyo mwana mu byo twifuza yakagombye kuba ari muri academy runaka Freddy umuntu yarebye gusa akarebesha amaso ko uko giteguye akareba umubare w'abantu ukuntu witabiriye kino gikorwa akareba uburyo bambaye akareba organization ibintu bitwara amafaranga bishobora kuba byanabatwara amafaranga menshi nabonye ngo umuterankunga ashobora kuba ari Beka ariko murasanga koko uyu muterankunga ahagije murebye ukuntu ndebye ijisho rya mawe arahagije wakoze butoyi iki gikorwa ntabwo cyoroshye nibyo cyatwaye amikoro yatwaye amikoro na Beka w'umuterankunga tuvuga Beka afisanzwe afite ibikorwa byiza biri muri sport no mu mashuri y'abana hari nka product bagira yitwa urubuto rufasha abana kwishyura minervare hakaba noneho n'iki gikorwa baduteye mu nkunga cyo kwambika aba bana so habonese n'undi muterankunga byaba ari byiza kubera ko nk'uko bivuze amarerero n'aba menshi n'ubushobozi busabwa buzaba bwinshi ariko kugeza ubu ngubu dufatanyije na Beka dufatanyije na Fegwafa na ministeri ya sport twabashije kugitangiza kandi cyagenze neza mu bishoboka iyo abana ubahaye umupira ukabaha ubakinira ukabaha imyambaro ntabwo bakuvuna cyane numva rero atari igikorwa cyari gikwiye gutera ubwoba abantu ku buryo batakizamo tugafatanya ejejo bundi tukazabona ibyiza by'aba bana bacu bakina mu ekipa akomeye birashoboka iyo umwana afite inzozi uramufasha nashimye ababyeyi baherekeje abana babo muri iki gikorwa barabashigikiye n'abandi babyeyi batabashije kuza ejo bundi kwa gatandatu no ku cyumweru bazaze baherekeza abana barebe niyo nkunga ya mbere muribuka ko hari n'inkunga yindi ikomeye twabonye yavuye mu banyamakuru bamenyekanisha iki gikorwa kugeza n'ubu ngubu turacyari kumwe kandi turakorana neza murakoze